Ibihe byiza mwese mukunda igihe Sport TV ni ikiganiro igihe Spotlight tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye ariko cyane cyane na makuru mashya tugiye kuganiraho. Uwayezu Jean Fidèle wayoboraga Rayon Sport yamaze kwegura kuri iyo mirimo, yamaze kugaragaza ko nyine atakiri president wa Rayon Sport. Hari hasigaye ukwezi kumwe kugira ngo manda ye irangire. Iyi ngingo niyo tugiye kurebera hamwe. Ese muri iyi myaka ine muri Rayon Sport niki Uwayezu azibukirwaho? Ese hagiye gukurikiraho iki kuri Rayon Sport? Ahazaza ha Rayon Sport nyuma ya Uwayezu Jean Fidèle nahahe? Ntabwo ndi ngenyine rero, ndi kumwe na Tony Eric wayikaze mu kiganiro. Urakoze cyane Jado. Abanyamupira by'umwihariko abafana ba Rayon Sport bamwe barishimye, abandi baravuga bati ni ibiki bibaye, baracyabyibazaho. Nkuko warutangiye ubigarukaho, ni inkuru navuga ngo igezweho muri aka kanya, yegura rya perezida wa Rayon Sport Uwayezu Jean Fidèle warumaze imyaka ine ayiyoboye. Ni umuyobozi wato ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 10 mu 2020, hari nyuma yuko Rayon Sport yari imaze iminsi 30 iri mu nzibacyuho yariyowe na Murenza Budara. Urabyuka ko ari abayobozi batatu bari bashyizweho n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB kugira ngo banoze structure cyangwa se uburyo bw'imiyoborere ya Rayon Sport. Hari nyuma y'ibintu byinshi byayivugwagamo ubwo yayoborwaga na Munyakazi Sadat, navuga ko ari nk'akavuyo kari katangiye mu kwezi kwa gatatu kugeza mu kwezi kwa cyenda ubwo Sadat yavagaho, gashingiye ku miyoborere. Abahozi bayoboreye ikipe bavuga ko batakimwifuza ku buyobozi kubera ko ngo babonaga hari kuganisha ikipe atari heza. Yewe bamwe bakibaza uburyo yagiyeho nubwo yari yagiye hatowe mu matora yari yabaye muri Nyakanga 2019. Nubwo ngubwo rero nibwo Uwayezu Jean Fidèle yatowe ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 10 muri 2020 nk'uko nari imaze kubigarukaho. Atoranywa n'abandi bayobozi batandukanye, icyo gihe hari Kayisire Jacques akora muri Ministeri ya Siporo ubu ngubu, yari vice perezida wa mbere, hakaba kandi Ngoga Roger Aimable yari vice perezida wa kabiri, ndetse n'umubitsi Ndahiro Olivier. Abo bose bagombaga gushyiraho n'umuyobozi nshingwabikorwa ya ekipe cyangwa umuyobozi mukuru wa ekipe ukurikirana ibikorwa bya ekipe. Byaje kurangira abaye uwita Namenye Patrick wari ushinzwe imishinga muri ekipe ya Rayon Sport, niwe waje kugirwa nyuma umuyobozi nshingwabikorwa cyangwa se umunyamabanga muri tugiye muri strictire y'imiyoborere y'amaekipe. Akenshi ubona ko inzego za siporo hano iwacu akenshi usanga batora komite nyobozi ikaba irimo n'umunyamabanga, nakwita ngo umunyamabanga mukuru. Nubwo usanga nanone ekipe ifite nanone uwitwa umunyamabanga wa wundi uhora mu biro, ariko akaba n'umunyamabanga mukuru uri muri komite isanzwe ariko nawe udahora mu biro. Ariko mu miyoborere RGB yaberetse ko byaba byiza kubera ko komite nyobozi ya ekipe igizwe n'abantu badahora mu miyoborere cyangwa se mu buzima bwa buri munsi bwa ekipe, ariko yagira undi muyobozi navuga ngo ukomeye ushobora kuyifasha mu mishinga itandukanye. Yego. Akaba rero aho ngaho Rayon Sport yavuye ku rwego rwo gutora umunyamabanga, itora umunyamabanga nshingwabikorwa, reka tubyite gutya, cyangwa se umuyobozi mukuru. Nujya muri mukuru uzasanga bafite Musoni nka MD Managing Director, muri Rayon Sport baba bafite Secretary General, cyangwa se nujya mu yandi makipe usange bafite uwo bita CEO. Yego. Nuko nguko rero niyo myanya ya kubimwe cyangwa nuko umuntu ariwe navuga ngo niwe ubukurikirana ibikorwa bya buri munsi bya ekipe, ashobora kumenya ngo arakorana n'abandi, akorana na team manager, akorana na komite nyobozi, arakomerana nande, ariko niwe unavuga ngo ikipe biri mu biganza cyane nk'umukozi ushinzwe uri hafi yayo, ariko nanone ari munsi ya perezida, ashobora kuba munsi ya vice perezida, ari potinga kuri komite nyobozi, ariko noneho niwe ufite ekipe umunsi ku munsi. Mubo batangiranye niwe wari usigayemo, hari na Namenye Patrick. Nk'uko bivuze ni komite nyobozi yari igizwe nabo bose nagarutseho. Ubundi wavuga ko Jean Fidèle yakoraga wenyine muri Rayon Sport muri komite nyobozi yatowe ntabwo yababeshye, kuko nk'uko twagarutseho Kayisire Jacques wari vice perezida wa mbere yareguye, Ngoga wari vice perezida wa kabiri aregura, umuntu umwe utareguye ni umubitsi Ndahiro, kuko we ariko no kugaragara ku mukino wa Rayon Sport yakinnyemo na Mukura i Nyanza hizwi imyaka 125 mu mujyi wa Nyanza umaze ushinzwe,
ariko nawe wavuga ko ntabwo yagaragara mu bikorwa byane by'iyi equipe dore ko umubitsi nta kidasanzwe yifasha okay nashobora kuba mu basinyateri ba equipe ku ndavuga mu bijyanye no gusohora amafaranga cyangwa kugira gute ariko mu bikorwa bya buri munsi bya equipe Rayon Sports ifite nkwanadirie ashinzwe imari navuga ko nawe akenshi uri muri ibyo bikorwa cyangwa se waguri mu byo bikorwa hamwe namenye Patrick wanavuga ko n'ubushatsi bavuga ko Rayon Sports ifite abayobozi batatu cyangwa se umwe nabandi babiri ubwo ni Uwayezu Jean Fidèle wari president akaza namenye Patrick wari umunyamabanga mukuru ndetse na Nkwanadirie wari DAF cyangwa se usanzwe ari DAF abo batatu nibo barebaga ubuzima bwa buri munsi bwa equipe ariko noneho namenye Patrick we nkuko twabigarukiseho no mu minsi mikishize yamaze gusezera yabonye kandi kazi yatanze ku kwezi kwa cyenda nkuko anyuma muri equipe ya Rayon Sports itariki ya 30 azabasohotse muri equipe harabura iminsi mike cyane kandi nanone urumva ko Jean Fidèle yeguye manda yagomba kurangira mu kwezi kwa 10 nta nubwo hari hakamaze kwemezwa igihe amatora azabera ni ibintu byari bikiganirwaho ariko kubera impamvu z'uburwayi atangaza ko yeguye urumva ni ihurizo ku buyobozi bwa Rayon kuza kumenya ngo ninde uza gusigara muri equipe ubwo tugiye kukigeraho nacyo mu kanya gato ariko iyi nkuru yo kwegura kwa Jean Fidèle Uwayezu abariyo bayakiriye gute yigeze kubikomozaho abikomoje uvuga ngo bamwe bishimye abandi baracyibaza ibyabaye se kuko urumva umuntu waruje amatora ari buzabe mu kwezi gutaha ntago baratangaza ngo amatora azaba ryari nubwo byahwihiswaga ko yavugaga ati ntabwo nzongera kwiyamamaza abandi batazongera kwiyamamariza kuyobora ntabwo bari bazi neza icyerekezo kuri nge ni nkuru itatunguranye kuko ndabyibuka yari mu kiganiro kickoff cya televiziyo Rwanda umwaka ushize nibwo bari bamwakiriye ashize nk'umwaka umwe n'amezi abiri ubwo ni hafi amezi 18 aravuga ngo ashobora kutongera kwiyamamariza kuyobora Rayon Sports agaragaza ko bagomba no gutangira gutekereza niba bahari uwamusimbura agakomerezaho yabagejeje cyangwa iki mu mpamvu yaguze yagarutse ku mpamvu idaza imbaraga z'umubiri ibintu bitandukanye agaragaza ko hari ibintu yatekerezaho ariko icyo gihe yari yaciye amarenga na nyuma y'icyo kibazo cyagiye kigaruka cyane babimubaza kagaragaza ko birashoboka ati ntabwo ari njye ubigena bishobora kugenwa n'abakunzi ba Rayon Sports nibabona kuko nabayobora cyangwa gute ariko ukabona ko ntabwo ari umuntu wavuga ngo abona ko yakomeza kuyobora Rayon Sports bihurana n'uburwayi n'ibintu byagaragaraga ko hari impinduka ku buzima bwe ku muntu wari umuzi akiza muri Rayon Sports ndakeka ko cyangwa se abenshi twakwemeranya ko aribwo twari tumubonye aza muri Rayon Sports abenshi ntabwo bari bamuzi muri sport ni nayo mpamvu bamwe bavuga ngo ni umutsindirano sport navuga ko ni iri mu cyumba gito byoroshye kugira ngo abayirimo bamenyane nubwo wenda nanone navuga ngo sport igira n'abafatanyabikorwa buryo umuntu ari umufatanyabikorwa ari ku ruhande ntabwo ari muri sport neza ku buryo wahita umumenya ariko nanone babandi b'imbere nanone abantu biraborohera kubamenya nuko nkuko byari bimeze ubwo ngubwo ahite iminsi igenda yicuma no mu minsi yashize yegereye hari bwa no byinshi twakoze tuvuga ko Jean Fidèle nadakomeza kuyobora Rayon Sports iraza kuyoborwa nande ni ibintu byari bihari bigaragaza ko isaha n'isaha byari byoroshye kuza kuvuga ngo Jean Fidèle ntabwo azakomezanya na Rayon Sports gusa ngiye cyo navuga cyantunguye no kuba noneho imitsi itageze ku kwezi inaniranye kugira ngo ahageze mandirangire ahubwo agafata inshingano cyangwa se agafata icyemezo cyo guhagarika inshingano bitewe n'ubwo burwayi nk'uko ikipe ya Rayon Sports yabitangaje ndetse n'indori ko hari n'amakuru avuga ko yagiye kwivuza hanze y'u Rwanda kuri ubu batari mu gihugu umubiri ntabwo usezeranya birumvikana ariko turebye imyaka ine ya Jean Fidèle muri Rayon Sports n'imyaka wavuga ko yatanze uhe musaruro abafana bari bamwitezeho ekipe ya Rayon Sports yari mwitezeho ubundi ajya ku buyobozi bijyanye n'ibihe natangiriyeho navuze byari muri Rayon Sports yarategerejeho ibintu bibiri bamwe bagaragaza ko Rayon Sports Sadate Asa n'uwayishe
mu bijyanye n'umusaruro yari yatangiye kugura abakinnyi navuga ngo barimo benshi bakiri bato bamwe bakabona ko biragoye ko Rayon Sports yabona umusaruro ku ikipe yamenyere kugendera ku mazina akomeye uvuge ngo giye kubakira kuri Mudacumura Jackson kuri Kanamugire Roger kuri ba babakinnyi baraho bamwe bari bavuye no muri APR bamaze gusezererwa nka bakimenye Yves Basekamana Maxime nabandi ikindi cya kabiri cyari kugarura ubumwe bw'abareshyo urumva Rayon Sports yasaga niyacitsemo ibice icyo gihe urabyibuka ko Sadate yandikiye umukuru w'igihugu avuga ekipe irimo ibintu n'ibingibi icyo gihe hari n'abashyizwe ku ruhande bahoze mu buyobozi bwayo navuga ngo bagiye bagereje kumenesha Sadate icyo gihe ubwo kuri ibyo bintu ushaka bafata ibyo bintu bibiri ku kijyanye n'umusaruro navuga ko Rayon Sports ntabwo yashyize ahantu heza ariko yaragerageje kuko ekipe yaherukaga igikombe cy'amahoro 2017 yongeye kugitwara mu 2023 itsinze APR igitego kimwe ku busa ku mukino wa nyuma icyo gihe yabaye ya gatatu muri shampiyona umwaka ari wabanje yabaye ya kane Jean Fidel Azari yabaye ya karindwi umwaka we wa mbere gwini imyaka itatu yabanje n'uyu mwaka w'ejo bundi ikipe ibaye ya kabiri ni umusaruro afite mu ikipe y'abagabo utari mwiza abafana ba Rayon Sports atishimira ariko nanone ku mibijyanye n'imibereho ya ekipe ukabona ko hari ikintu cyazamutse niya ekipe tutumvaga ngo yanze gukora imyitozo kubera ko abakinnyi batahembwe ubona ko hari icyari cyakozwe kuko Rayon Sports ntabwo navuga ngo yahemberaga igihe hari igihe byaba ngombwa ko yemba igice gahemba harenze iminsi 15 ndetse no muri iyi minsi muri aya mezi abiri ya nyuma ho bisa n'ibyagoranye ubwo binakubitana nuko Jean Fidel navuga ngo ntiyarahari wese kubera icyo kibazo cy'uburwayi ndetse n'uyu munsi hari byinshi byagiye bivugwa by'ababikinnyi ntibarahembwa wumvise ibyo Haruna yavuze nyuma yo gusezera cyangwa nyuma gutandukana n'iyi ekipe avuga ati hari ibintu byinshi biri muri iyi ekipe nabonaga njyewe ibyaba byiza ni ukugenda kare kuko bishobora kuba bibi kurushaho aravuga ati hari n'iby'ibindi ntavuga kuko byatuma abafana ba Rayon Sports ikipe yabo birumvikana hano ibintu byinshi biri muri iyi ekipe navuga ngo bitari byiza mu bijyanye n'amikoro nk'uko byagaragaye twanagiye tunabigarukaho byatumye navuga ngo ibyo yaramaze kubaka birasa naho muri iyi minsi ya nyuma byari bitangiye kugenda bicika intege ariko nanone hari umusingi yasizeho mu bijyanye n'abafatanyabikorwa Rayon Sports ifite Canal Plus Rayon Sports ifite izindi kampani zitandukanye bagiye basinya amasezerano ku buryo wenda abantu bashobora kuzubakiraho bakareba niba bashobora guhuza imbaraga nk'abafana ba Rayon Sports bagakomerezaho wenda iminsi ikicuma ubuzima bugatandukana n'ubwo yaribaye mu myaka itanu ishize cyangwa yayibanjirije n'ubwo rimwe bamwe bumva ari byo bifuza kongera kugaruka avuga ati dukumeye bwa buzima n'ubwo wenda rimwe bwatugoraga ariko twongera tukabona ibikombe icya kabiri cy'ubumwe bw'abareyo cyangwa se kugarura ubwiyunge hagati y'abareyo navuga ko kitakunze ariko nanone nkavuga nti byari bigoye ko kiza gukunda ku bantu bamwe navuga ngo basabwe gusa n'abajya ku ruhande bagaha umwanya abashya bari baje buryo umuntu akubwiye ngo bashyabuka ati barabatuje naho usanga bigira buryo abantu benshi nasanze uzasanga abantu bose hano kuri iyi si nangerekane nshyiremo nawe nkushyiremo turwanira ikintu kitwa icyubahiro uzasanga umuntu afite amafaranga ntashaka kugaragara gutuza kubera ko ayafite yicare hariya iwe mu rugo arya amafaranga yatuje ahubwo arashaka ko n'abandi bamenya ko ayo mafaranga yafite icyo bakita icyubahiro abarwanira ni naho ngaho usanga biza kugorana ko byari bigoye ko Rayon Sports iza kugira ibihanga bibiri cyangwa bitatu nuvuga ya mazina akomeye avugwa naho ngaho byari kugoranira gusa nanone Jean Fidel nawe mu minsi ya mbere urabyibuka araho navuga ngo atitwaye neza mu kugaragaza ko abayoboye Rayon Sports nabo hari bitaragenze neza bakoze nk'uko yavugaga ku modoka yaguzwe ku bwa muvunyi ati imodoka yari ishaje bayisha amafaranga menshi bayishyura nabi ibijyanye n'iki ibintu nk'ibyo ngibyo kugeza aho nk'ungu y'ikipe nta modoka yari ifite byagiye bivugwa Rayon Sports igiye kubona bisi hari umuntu ugiye kuyigura bisi burayi igiye kugira gute ariko byaheze aho ngaho mu magambo rimwe nanone usanga ko
Lyon Sport ni ikipe navuga ngo rimwe ni ikipe ijya kubakira ku bintu bimeze nk'ikinyoma. Ntabwo ndi ubyite ikinyoma ariko bijya kumera nk'ikinyoma. Ariko nanone nunareba urasanga bijya kumera nk'iki cyangwa ari ikinyoma. Ni isezerano bidasohora. Ni amasezerano adasohora. Nanone ni ikintu kitwa ngo gutwika. Reka twerekane ko iki kintu kiri gukorwa atitse abantu babe bagira icyizere batuze babareme icyizere bakomeza kugira icyizere ekipe yabo babone ko iri mu nzira nziza yego ibyo ngibyo nabyo byagiye bigira rimwe bakabagatizwa mu rindi natwe itangaza makuru navuga ngo rimwe tuticara ngo dusengure se ibintu turi kuvuga birashoboka cyangwa bigira gute gusanga nyine aho ngaho bigise navuga ko byari muri ubwo buryo bubiri ngiye ku rwego rwanjye navuga ko imyaka 4 ibyo yari yemeje yabigezeho ku rwego wenda navuga ngo rwa 60%. Navuga ngo ntako atagize kuko ibintu byose ni process ntabwo bijyanye na ikipe yari ivuye n'ibihe yayifashemo bya COVID-19 ntabwo byari guhita bimworohera. Hari icyizere ko byashobora kuba byiza uretse ko muri amezi make ya nyuma nk'uko mukanyana nabigarutseho byasaga n'ibitangiye kongera gusubira hasi nanone rero. Ekipe y'abagore yayihesheje igikombe cya shampiyona n'icy'amahoro na Rayon Sport bivuzeho hari n'icya ubwo icya y'abagore yo ni cya shampiyona cy'iciro cya kabiri kuko yizamuye mu cyiciro cya kabiri na Rayon Sport babivuzeho icy'amahoro ariko gusohoka ntiyarenga umutaru abafana ba Rayon Sport baba bategereje ko niwusohotse ayo mahirwe yabyaza umusaruro ntabonye igikombe cya shampiyona. Hari n'abavuga bati wanabigarutseho nawe uvuga uti abayobozi baba bari kumwe basa naho batamubaniye yabaye nk'uwayo kubiboye wenyine afatanyije nabo bandi wagiye uvuga bashinzwe imari ariko uburyo ushinzwe imari ntabwo bagaragara cyane mu bijyanye n'imiyoborere n'ibikorwa bya by'ikipe. Icyo nashaka kukubaza abakunzi ba Rayon Sport ntabwo bamutereranye baramubaniye birigaragaza ko bamutereranye. Nibyo bamwe bagerageje kumuba inyuma n'abamuha inyuma ariko navuga ko batashyizemo imbaraga ze zose ntabwo bashyizemo imbaraga ze zose yari mwe mbishingira kunuza ku ubundi igiye gusesengera ikintu itufata akantu kamwe koroshye byoroshye kukagaragaza. Niba abafana ba Rayon Sport uyu munsi tuvuga ngo barenga miliyoni ubwo nanze kuvuga miliyoni zingahe mfashe miliyoni imwe kubera ko byoroshye kuba wanabyemeza cyangwa se bigoye ko wabihakana. Ariko abo bafana bangana gutyo bakaba badashobora gukoteza miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda kugura muhere Kevin. Nyamara byitwa ko ikipe ari y'abafana babizi ko ari bo ikipe ko ari bo ikipe ishingiyeho naho ngaho bigaragaza ko ntabwo babaniye ubuze. Ntabwo navuga ngo ubuyobozi nibwashyizemo effort cyangwa se imbaraga mu gukangurira abafana kuyiba hafi oya ntako atagize kuko njya mbona ubukangurambaga ngo niba ari bwagikundira iwacu mu kagari bagira ubwanwa bwo mu kagari bugatanga umusanzu yego ubona ko kiriya gitekerezo ni igitekerezo cyiza ariko ntabwo cyitabiriwe gusa rimwe nanone nkavuga ngo nanone abakunzi ba Rayon Sport wabumva ibintu byose byana n'uburyo umuntu yanyuzwe yishimye niba umusaruro wo mu kibuga utarabonetse aho ngaho biragoye ko umuntu aza kuguherekeza kubana nawe byari ibintu byari bihe bigoye ibintu nabyo baruvuze ngo by'ikipe y'abagore yitwaye neza iskwa gico cy'ishandere cyo cya kabiri cyo cya mbere nibyo umupira w'abagore nawo ariko muri reality ni byiza ko tugira umupira w'abagore uri hejuru uzamutse. Uyu munsi twakwishimira kugira ikipe y'abagore ikomeye nk'iya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'iyu Bufaransa nk'iyu Bwongereza nk'iya Brazil n'izindi zikomeye ku isi ariko nanone navuga ngo abantu benshi bareba ku ikipe y'abagabo uzasanga n'uwo niyo kipe y'abagore abagore abakobwa bafana Rayon Sport ntibashaka no kuyumva bazi Rayon Sport y'abagabo naho ngaho rimwe rero nanone ureba ngo ndashyira imbaraga hehe kugira ngo ibintu byose bigende neza. Kwiyeze tuganira nawe ntabwo yari yanze igikombe yari akinyotewe nubwo atakibonye nyine igikombe cya shampiyona ariko yishimira nanone ibyo yari amaze kugeza kuri Rayon Sport. Tony Fidel aragiye namenye wari umunyamabanga mukuru nawe yareguye yarasezeye yari mu minsi ya nyuma kugira uku kwezi niko yari yatanze harakurikiraho iki muri Rayon Sport ninde ugiye kuyobora Rayon Sport muri iki gihe umuntu yavuga ngo kinzi bacyuho
hari uwo twavuganye arambwira ngo ubwo ni Ngaboro Ben uza kuyobora ni umuvugizi wa Rayon Sports cyangwa se ngo Delphe umufotozi wa Rayon Sports umufotozi wende uko biri kose ndumva byaba bigoye kumufotozi wende umuvugizi ari kuhari nabandi wenda bashobora kureba muri komite abari basigayemo ntibareba mu ushobora kuyobora Rayon Sports kugeza ku gihe cy'amatora ubwo bavuga ko ari kibazo kigoye muri Rayon Sports ntiyababeshye ariko biroroshye ngo twabigarutseho umuntu utareguye muri komite nyobozi yari yatowe ni umubitsi Olivier Ndahiro urumva ni utareguye ikindi ikipe ifite ubwo ngubwo singe ndumva nta bari umunyamabanga mukuru namenye Patrick kuko niba azagenda mbere y'amatora umuntu ntabwo amurambirizaho kireka wenda niba baza kumusaba ko yahaguma kibazo akazi ke nagwe yagomba gutangira mu ntangiriro z'ukwa 10 ngo kereka baye nta kari gahari wenda naho ngaho nanone wareba gusa bafite Adrien Daf gwenda mu bikorwa bya buri munsi bya equipe yakwigaragaza bafite fan base hari aba matici bayobora ko nabo bakwigaragaza ni ibintu unavuga ngo Rayon Sports biraza kugorana nge mbona ko igisubizo gishoboka cyoroshye no kuzana amatora vuba byo ntibyahita bigira ingaruka se yo gutora ku bantu batateguwe batateganyijwe mbese babantu batiteguye kuba bavuga bati wende tuzatanga kandidatire twahe tukibitekerezaho amatora hisa z'imbere vuba ugasanga bajemo ntabwo bashobora wenda kuba bari kuri calibre yo kuyobora Rayon Sports nabyo birashoboka ariko nanone no kuvuga ngo ekipe uyu munsi ubuzima bwa ekipe burakomeje naho navuga ko habaye amikosa mu kuba amatora atarigeze akorwa kare cyane cyane mu meshi mbere y'uko umwaka w'imikino utangira rebi iki kwegura kwa president kubaye iyi crise yo kubura umuyobozi kuko ntawe navuga ngo mu bamwungirije cyangwa mu bari bamwungirije usigaye hafi kuravuga ngo ari mu rwego rwo gufata ibyemezo bizima bikarishye mu ikipe nka Rayon Sports mu gihe ikipe ifite umukino wa champion ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa z'ukwezi hamwe na Gasogi United n'ibindi n'izindi matches zizakurikiraho binagenze neza nta gihindutse mu gihe APR yaba ikiri mu marushanwa ku itariki 19 z'ukwa 10 bakina wa mukino w'ikirarane nawo ku munsi wa gatatu wa champion urumva rero naho ngaho ubwo tunabijyane na bya bibazo by'imikoro by'imishahara udimaza mushi ya marekrema abakinnyi bamwe batabonye naho ngaho usanga ko biraza kugorana nje numva igisubizo cy'aba nyine kugita bazana undi muntu ushobora gufata inshingano kuko ntabwo mbona niba wavuga ngo ugiye gufata umuntu w'agateganyo biragoye kuza kwikorera Rayon Sports ni ikipe numva byabyo byose yabiremereye kuryo ari nkanjye ubwiye ngo Tony bufashe Rayon Sports muri uku kwezi kumwe cyangwa kwezi kumwe n'igice nakubwira nti nawe yifate wakegura utaranayobora nakwegura ntarafata izo nshingano kuko niba ibibazo byose tuvuze ni ibintu ugomba gushakira igisubizo yego birasaba amafaranga arava hehe rero naho ngaho biza kugoranira navuga ko ari igitutu n'umuntu ugiye gufata Rayon Sports ushobora kuba agiye kuyobora muri navuga nakwita inzibacyuho kuko niba perezida yeguye twasanze ari nawe wasaga n'ukora wenyine abandi ari abakozi biraza kumugora n'undi uzaza kuyobora Rayon Sports atowe bizamugora kuko n'umuntu uzubakira azahera kuri bya bibazo byose twatangiriyeho abakinnyi batarishyurwa amafaranga yabo baguzwe imishahara n'ibindi bintu byose byo kongera kwiga proje Jean Fidèle yaramaze kugiraho akavuga ngo niba yaramaze kubaka fondasiyo ya mbere ndashyiraho iya kabiri gute nuko nguko bimeze dusoreze kuri aka ngaka ndagira ngo kavugeho gato imikino ya champion irakomeje Rayon Sports biraza kwihungabanya ku kigero kingana gute birasaba ko abakinnyi n'abatoza bakomera mu mutwe baba bakuru mu kumanaginga situation nk'iyi ngiyi nkuko narimbigarutse umupira w'amaguru ni ikintu gisaba ubushobozi ni ikintu gisaba motivation
mu gihe ikipe itahembwe aho ngaho ni ibibazo bisaba ko umukinnyi niba agiye gukina match umubwira ko prime wayikubye kabiri prime wayigize gute bajyava ngo akinyine nk'abana sinzi impamvu yabikora gutyo ubwo impamvu nge nasanze nuko babifata muri context yo kuvuga ngo amafaranga bakorera ashobora kwari make uko wenda ashobora kwa make reka tubyite gutyo ariko burya ntabwo ntabwo ari gutyo nabantu bose uyu munsi nzi ko nange umbwiye ngo ntuza gukora recording iki kiganiro uragenda hariya kuri reception baguhe 10,000 wow ndagikura neza ibi nta kibazo nyine nagahimbaza musiki nayo mpamvu bakita gutyo nagahimbaza musiki gatandukanye nibyo ngomba gukora ku kazi ku kwezi cyangwa se mugere runaka ukanyishyura nagahimbaza musiki rero abo bakinyi bakeneye motivation kugira ngo babashe kwitwara neza naho niba ari ibyo ngibyo ibyo bitabayeho biraza gusaba ko bikorwa sinzi ngo birakorwa nande kuko nkuheretse iyo sport ifite ikibazo kinuza sinzi niba RGB noneho iraza kongera ka intervena kugira ngo iyi situation ize kugira ize kugenda neza naho ubundi biraza kwibaza ko bishimiye ubyo yakemuyemo ibibazo sinzi ko yakongera kuza ku intervena ku buryo noneho hazande afema RGB kwa ko ikipe ari umuryango umeze gutya hazemo se inde uruhe rwego RGB n'ubundi nibifite mu nshinga haze RGB nago resport ari company RGB n'ubundi bigoranira yego reka dusoreza angaha ariko ubwo birumvikana ko aba Rayo nyine ni ukuba hafi ikipe babakunzi ba Rayon Sport vuga ko ari bo benshi mu gihugu niyo ikipe ifite abafana benshi niko bajya babivuga nubwo nabonye na mukeba wayo nabavuga ati natwe dufite benshi abo bafana bagomba kwibaha nibo bayifasha nibo bayifasha muri bwa buryo bw'akanyenyeri ubwabo nk'uko tubivuze ko ari fan base yicare ivuge ngo dufite umukino wa gasoge mureke dushake miliyoni wende 5 abakinyi bitegure match nuko nguko ikipe yakaba yibaho kuko ubuyobozi kwabonye ko nabo hari bw'abafana nibafata ikipe yabo kuko nubundi Rayon Sport ikipe abanyamuryango bayo na mafani club ubwo ngabo Robben abo bafatanyije kuyobora muri iyi minsi hanyuma na fan base bagira icyo bakora Rayon Sport yongere ije muri mode ya championnat Tony reka ngushimire cyane murakoze cyane mwakoze namwe reka tubashimire ku mwanya wanyu nyine nitwa Ntabareshya Jean Didier.